ufite umukunzi mukundana ufite n'umuhanzi kunda ku ruhande ariko uwo muhanzi ntaga bizi one day witabira igitaramo akijemo arakubonyera gu crashing tukumanira ijo agusabye ko murara nijoro rimwe wabyemera ntiwabyemera ufite sheri ufite na crush crush agusabye ko mubanaho ijoro rimwe hari wera musari tarana mubona none ni ukwiyakiye gahunda appointment ni uko approaches what can you muvuga ngo tuzana amahurizo nchiti zanje iri ni ihurizo ibintu warotaga bikugeze mu maso ariko nanone biragusaba ko uzanamo bya bindi tujya tuvuga byo kurinda urukundo kuba umunyakuri kwizera umukunzi wawe kudahemuka bise bikwiturira hamwe yego arabyitwa okay namwe ho muri mu biganireho cyangwa se mutwandikira muri comment ya tubwire yes hi Rwanda we come back it's your team Ruganze TV show team no mwanya wa ubyumvote kuri M250 TV mu kiganiro Ruganze TV show yego noneho hano hari inkuru imeze ngo igeze ahanga irashyushye byatwa tubwire ikintu tuzaniye mu gaseke ubaye ufite umuhanzi ukunda cyane ariko atabizi umu crushing ako ni crush wawe ahubwo uri crush ya uramu crushing no ahabaye hari umuhanzi ukunda cyane we atabizi yes one day mugahurira mu gitaramo yego nawe agahita agukunda akagukunda akahita kurabo akagusaba ko muryamana ijoro rimwe wam crushing aga ni crush wawe amukundaga bimwe bya none nawe ya gu crushing zese akubwira ati can we have a can dinner? We have dinner can we sleep can we stay together this night wabyitwara mute aka kandi usanzwe ufite umukunzi kandi usanzwe ufite umukunzi yo niyo key point ufite umukunzi mukundana ufite n'umuhanzi kunda ku ruhande ariko uwo muhanzi ntaga bizi one day witabira igitaramo akijemo arakubonyera gu crushing tukumanira ijo agusabye ko murara nijoro rimwe wabyemera ntiwabyemera ufite sheri ufite na crush crush agusabye ko mubanaho ijoro rimwe hari wera musari tarana mubona none ni ukwiyakiye gahunda appointment ni uko approaches what can you muvuga ngo tuzana amahurizo nchiti zanje iri ni ihurizo mutubwire hawe fiete nzu muhanzi ukunda hu wa muhanzi ukunda uhogoza nkunda nkunda kunaririmba nkunda physically uko ameze nyine waramusariye ya ntago namusariye ariko uramukunda gende umufana we bigarukiye aho eh wewe ntago uri muri ntago uhuye n'iki kibazo ntago ari crush ntago bisabye kumva rero hari abandi ya mbere umukunzi hari abandi urumva ewan avuga ati mana yanjye n'ibyange byose nabitanga abivuga gutyo mu buryo nawe atazi kandi akabivuga afite umukunzi basanzwe bakunda uwo niwe crush ya nyayo ya mbere uwo muntu rero agize amahirwe nimba ari ibyago ahuriye n'uwo yakundaga cyane ariko ataramubona bahuriye mu gitaramo na wahise amukunda bijya bibaho kumuhanzi we uwo yashatse aramubona cyamamare habyoroshye nyamara mukobwa wacu cyangwa umuhungu wacu yifitiye umukunzi we yasize mu rugo cyangwa se wagiye ku kazi ahandi yego umuhanzi umustar amusabye ko bagumana ijoro wawo dukurikiye wisanze muri iyo situation reba wa muhanzi ukunda agusabye ko mugumana ijoro rimwe ntago muhuje igitsina cyangwa muranabihuje dore ibi iki gihe byo byaranateye relationship zisigaye ziri amoko menshi any relationship isigaye yemewe nyine uwo muntu rero agusabye ko mugumana ijoro rimwe wabyitwaramo gute ibintu warotaga bikugeze mu maso ariko nanone biragusaba ko uzanamo bya bindi tujya tuvuga byo kurinda urukundo kuba umunyakuri kwizera umukunzi wawe kudahemuka bise bikwiturira hamwe yego abindi arabyitwa okay
namwe aho muri mu biganireho cyangwa se mutwandikire no muri comment ya atubwire hanyuma rero katugumane hano kuri izi screen crush wanjye ndamukatira yego naba yego naba uri cyamamara ariko bye tu ariko uburyo we anyaproachinzemo ntago bihuye nuko nge mukunda ko umuntu mukundana yenda nawe yakunze akubwira ati uri umwana mwiza nagukunze bikarangirira can I have your number nyuma yo gutunga namba nibwo muzagane ariko amprice akubwira ngo twagumana ijuru rimwe iryo juro muraba muri gukora iki mura muri kuganira kuri urwo rukundo mwakundanye akenshi nyine nawe itubyumva nk'umuntu mukuru iyo umuntu ati gumana nangira ijoro dufata icyumba nawe bikurikiraho urabyumva kandi yagukunze ni n'icyamamare urumva umuntu nawe y'icyabashaka ukibona ntago nawe uri umuhanzi ngo mugiye gukora projet yo kuririmba thank big ikire mu mwanya w'umuntu tekereza kabiri njyewe ubwanjye mfite umuntu nkunda w'umuhanzi nta nubwo abizi ntaba natuzi uretse kuba nabishyuhamo nyine nanjye kuri social media nkajya mbivugaho cyane ariko ntabwo wumva ko byagarukiraho mugera no mu cyumba amen mu gihe njye mfite umukunzi ndamufite turakundanye kuba nkurashinga wa wundi ntaho duhuriye nyine ndikandeke kwisumbukura ntibuze kwamuca kuba uwo mukunzi wanjye twajyanye cyangwa tutajyanye uwo nawe nkurashinga nkagira amahirwe akanyaproachinga akanambwira ko nawe yanyishimiye guhita ambwira ngo can we stay together at this night nkubwo byatuma mitana namucishamo ijisho nkaramusuzugura waye hoya reka tube turetse ibyo kumusuzugura umva fie reka tube turetse ibyo kumusuzugura nyine niko babayeho wowe bifate nkaho nyine umuntu uri superstar abameze nk'umwami kera ngo umwami wo yashimaga yitaga mu ya timu okay noneho rero ngiye ku ruhande rwanjye ntabwo naba nari nagukunda kugira ngo njye namamarane nawe kuvuga icyamamare ntabwo ntabwo iryo joro nakemeranya nawe muri make ntiwahemukira umukunzi wawe yego kuko kuba wa nagukurashinga uretse ko wenda bakurashinga bitandukanye hari umuntu gupfira akavuga ati mana yanjye umuntu tunahuye namuha ibyanjye byose kabisa njye nakurashinga umuntu wenda nkifuza ko twaba inshuti just biraho bigarukiye aho ngaho basi mukaba inshuti ku buryo mubwa mwaramutse neza mwiriwe mwagenda nahantu mukasangira fanta ariko bitagiye ntibigere mu cyumba yes ntibirengaho yes reka tugane ku musozo icyo twagira ngo twitseho ni icyemezo umuntu ahita afata ako kanya abantu bakora buri bintu bitandukanye hari uwavuga ati saho nkuye rwose n'ubundi nari narakwifuje kera reka mbibira akabanga yego wigira wihubuka cyangwa se wifata umwanzuro kubera umutima wawe ugusimbuka uguhatira guhura n'umuntu nyine ugusunikira kugukunda umuntu uriya runaka guhita ufata umwanzuro mushobora no kudahura uwo munsi ariko nyuma y'igihe kubera ko mwabaye inshuti ntazagahera mu nshuti ariko umuntu murabonanye ngo mutwanagumana ngo ijoro rimwe hoya mwagumye mukaba n'inshuti ariko usanzwe uri muri relationship y'igitarana feelinga bundi banzufa ukike bimwe ubundi ubona ujye mu bindi nese ubundi dutegereje ko iriya relationship izanga kugira ngo ahite asanga umustari bati ubwo icyamamare cyaho ko ashobora kwita avuga ngo ubwo icyamamare cyankunze noneho kanitware nawe muri relationship narindimo feelinge ubundi ujye mu iryo joro wari mwemereye utangiye kwihenura kuri wa mushiri wawe icyo cyamamare hara kigenda henshi azagera n'ahandi abone ubundi se yagukunze byo kuvuga ngo uri sheriwe ngo mwagirana gahunda ifatika yagukunze nyine byo munsi by'iryo joro yagusabye
itonde umva dutekereze kabiri kuri ndabinginze kuko akenshi dutwarwa n'amaranga mutima yako kanya tugahura n'ibibazo tuzicuza ubuzima bwacu bwose yego ukababazwa nuko wakunze umuntu nabakakwishushanya aho kagukunze kandi nta rukundo ruhari nta rukundo ruhari narwarundi bagukundaga rufite umurongo rufatika wararwikuyemo ni nko kwivumbura iwanyu kumva kandi uzongera ukakenera ukajya kurara ku muturanye mu gisharagati nyuma y'imi ubyirengagiza yari mu muzuba mvuri yuguye keneye koga yes reka tugane ku musozo icyo twari tugamije bura okay ni kwa kundi ugenda na jam ure kubona turi mu gihe cy'izuba hari kuramuka imbeho ibabaza kuno cyo nokajya ngo my god nisenyumwe ugatwa ukitwaza jumper wagereye ugiye sambiri saa tatu akazuba kararashe ugatangira kwinuba wa mupira wagendanye wiyibagije uburemere wawutwaranye n'ukuntu warubabaye kandi ari wowe wagufashije yes uri kutubwira ku kijyanye no kuregreta kuki ntakoze iki kuki nakoze kiriya nyamara wari ufite gutekereza mbere ukakora ikintu cyanyacyo mu mwanya nyine wacyo icyo twari tugamije tuzana ino topic nibyo nashaka kubabwira ni ukugira ngo utekereze ku mahitamo kuri ayo mahitamo wabikomoje uravuga uti witwagura amarangamutima yawe banza utekereze nibyo koko rimwe na rimwe hari igihe bisaba ko dukoresha ibitekerezo kugira ngo dukontorore amarangamutima yacu nibyo wari usanzwe ukunda uwo muntu ariko ntago uzi ikizakurikiraho nyuma nufata icyemezo ushingiye ku marangamutima uyisugira ako kanya arampamagaye ansabye ko tugumana ijoro wirengagije ko wari usanzwe ufitanye n'umuntu relationship twakomoje ku bintu byo kumenya intego mufite uburyo murinda urukundo rwanyu ibyo mukora kugira ngo urukundo rwanyu rusurvivinge rero iyo udakoresheje ubwenge aho ngaho wisanga wayobye inzira wabyemeye ibya mbere bigafeyiringa nibyo wirukiyemo nabyo bigafeyiringa byose ukahita ubibura twagira ngo mubitekerezeho rero nicyo tuba tuzaniye izi topic ndumva twasoze reka dusoze tubabwire ngo tubonane mu bindi biganiro kandi kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose hanyuma fiyete wakoze cyane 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 c